Babu. Hafi Fisito. Ugomba gusanga se? Maze ndi mu rugo, hasange nicaye hano hafi y'igipangu mu rugo. Sawa, ntaribi, ndaje. Ah, yo Babu. Oh, salamu Fisito. Bimeze bite? Sha, ni sawa tu. Wabuze iki? Sha, wapi, ni akazi kenshi kaba kanyifunze. Sha, ndumva ari danger kabisa. Eh, sha, ni danger, ntari tu. None? Sha, ni sawa tu. Sha, mu rugo bari bantumye hano kuri butike, nimba ntacyo uri gukora ushaka Amerika. Ah, nta kibazo, twagenze, sinari ko nta kintu Arebe uri nyine gukora. Tugende papa. Giant P, Che Guevara, Serekeri Hudu Empire, Old Man Production, yenye icyakuzanye batari kumena amaraso ya Hari indazi uriya muntu ataye wari nkariga ko amaze iminsi 5 ntagira indazira. Uragira ngo utsere indazi, siko abantu baroregeramo man. Kugira ngo se sasa ukubaruga abantu. Nuko abantu baroga, man. Nuko babaroga twikomeze. Uguteka. Tugere kuri Twigenge. butike. Sha, nanjye ntabwo mbizi. Reka ndebe mu gikari ndebe ko ariho Wowe bari. jya urebe ko bahari man. Eh. No. Gutagura inda z'ururozi, uragira ngo ufizige kandi turi inshuti. Asuni byo kuvuga ko wari unsize, wari ubwo nkubaze, wari ugiye he? Wowe se wari ugiye he? Imana y'u Rwanda, ikintu uzi ko kirwaye, uzi ko mvuga save kiri iterazamo abazungu. Wari wumva aho Papa Francis kabaza abagaragu we ngo mugiye, nawe ukabaza ngo wari ugiye? Ndakubajije, wari ugiye he? Siko nanjye gutsera indazi ngo nishyure mutipa roritaye. Eh, mba nkucunga. Mba Nkucunga nkucunga. nanjye kuritora man ngo nishyure mutipa Mba roritaye. nkucunga. Cunga nanjye man. Indazi iriho uburozi, nta muntu waritora. Mubizi se? Ikitipe kijara abantu mu Rwanda tu. Ayo na Babu na Fisto. Kiri gute se baji? Kiri kowere. Ariko se ko hano ngaha nahere kare mbona mwitotomba mwitotomba, mwapfaga iki hano ngaha ngo mbafashe? Akajama kariyemera, ndakazi wasanga kari kajye kube. Noneho ngiye kankubwiza ukuri, reka turi kubana n'umusore kamije, tujye kuri butike, tugize ahangaha karanyira karaba, nimba ari inzara gafite, nimba ari igicuri karwaye, ibyo ntubimbaze Ariko rwose. se ntigawagiye ureka kubeshya man. Seri. Ah. Ariko se man, ko muri mwataye n'ibiryo by'abarara hasi. Uzi ko umuntu aba amaze iminsi 5 atabibona. Ibihe man. Nta bihari. Kirarijyanye man. Kirarijyanye. Hano hariho no mu Rwanda. None se ubu njye nari mvuye kuri butike no hasi, ibyo nashakaga ari uko njye natarishakaga. Nanjye nari maze iminsi 5 ntagira indazi, none uri narimbujije. Umva Saju, uzi ko iryo ndazi utwaye ririho uburozi? No. Uburozi mureke mfe. Ariko man wampaye. Nkuhe? Man, ntabwo naguha uburozi. Mureke mfe. Man, maze dupana. Oya man, reka mfe. Man, wampaye. Man, ntabwo naguha. Twe turi n'inshuti man. Nushaka umwe dupane ibyo, turi inshuti. Subize se. Man, hariho uburozi. Njye ntabwo nagiye ndazi ririho uburozi. Here Babu we, njye ntabwo nari, njye ntabwo nari. Sanyihe. Njyewe mfite umuntu ufite man dufitanye gahunda tuzi munyera. Ariko Babu, birashoboka. Uzi ko chéri waheruka gupfa mu mwaka ushize? Reka nguhe Mama, umusange. nkeneye kumusanga. Reka nguhe umusange, ariko ndaguha gato. Gato gusa. Man, irya ko ngako ko hariho uburozi bwinshi. Bisobanura uburozi Uhaye bwanjye. bwinshi wapfa cyane, wapfa cyane. Kandi chéri wawe yapfuye gake. Yapfa cyane. Sha Babu, turi kumwe nyine, we tuzahurira ikuzimu. Ntari. Ntari musaza. Ntari. Ubundi kari gato Babu. Yepfo, yepfo.